this yourself. It's extremely dangerous.
urabona ko birimo biraza dukurikije uburyo twatangiye dukora twasaga nk'abari inyuma ho gatoya ariko uko iminsi iri kugenda iza yiyongera uri kubona ko biri kugenda biza harimo abakinnyi bashyashya benshi kandi urabona ko benshi bakiri urubyiruko navuga dukoze wenda nko kwijanisha wabona abenshi bari munsi ya 23 wabona ko randa 23 urumva ko ari abantu bagifite imbaraga bagifite umwuka wo gukora bagifite imbaraga bagifite amaraso mbese yagishyushye abakinnyi b'abanyamahanga Esenu Onana nabandi bakinnyi bandi ba Osaluwe n'abakinnyi ukubona mu myitozo bameze gute se ari difference mu rakora kuri equipe cyangwa hari izindi imbaraga mukeneye kongeramo nk'abakinnyi mbona ko zakwiye kwaziyongeramo urebye twebwe nk'abakinnyi bari basanzwe muri equipe champion irangiye twaricaye turaganira tuvugana yuko umwaka utatugendekeye neza twiyemeza yuko ubwo tuzaba tugarutse tugomba gukora ibishoboka byose tukongera tukiyunga n'abafana kuko abafana dusa nk'ababatengushye umwaka ushize yego turabyemera ariko nk'uko ubibona mu myitozo cyangwa nk'uko wabibonye birimo biragenda biza abashyashya nabo turi kubagerageza kubinjiza muri ekipe nk'abari aba Osaluwe n'abakinnyi beza ariko bakeneye kuza kugira ngo duhumeye ku mwuka umwe ya nicyo kintu turi gukora kugira ngo tuze twiyumvanemo noneho ritmi igenda iza tugere ku munsi wa shampiyona tumeze neza cyane ikintu cya mbere umwaka ushize ibyo bari batwitezeho ntabwo aribyo babonye kame natwe ntabwo byadushimishije ako impamvu uri kubona turi gukora cyane impamvu bongeyemo abandi bakinnyi bashyashya no kugira ngo twongere tugarure isura ya Rayonsports yahoranye turi gukoresha ingufu cyane kugira ngo nk'uko abafana badukomeye amashyi kuri match ya Bugesera warabibonye bacana amatoroshi turashaka ko n'ubu ngubwo guhera kuri match ya mbere bongere bakagaruka twongera tukishima urakoze cyane urakoze imyitozo ya none ni imyitozo mubonye mute imyitozo irangiye gute ku ruhande rwanyu ngiye ku ruhande rwanjye ndishimye kabisa bano bana urabona ko bafite murare n'abayobozi babonye ko na perezida wacu yarahari n'abandi bayobozi bose batandukanye n'abafana wabonye ko stade bayoze hangaha ni ukuri ko imana bino bintu bidushimisha nibagira no mu kibuga bakora nk'ibyo barimo batwereka nzi neza ko ibyo ikipe yose yagirya bitandatu cyangwa birindwi ikipe zarya bitandatu abanyamahanga mwabonye bate baonana ba Osaluwe ba Esenu n'abanyamahanga Onana ameze neza Osaluwe ameze neza ariko cyane cyane uriya Osenu uri abarakora batatu barameze neza ariko barabana bacu b'abanyarwanda barabana bacu b'abanyarwanda barimo barakubita baracwanya gusa reka marayika imyitozo yayibonye gute ku ruhande rwawe imyitozo nyibonye neza njye nkubwije n'ukuri nibwo bwa mbere nje ku myitozo kuva yatangira ariko abakinnyi banjye bameze neza n'aba banyamahanga uri kuvuga baba Osaluwe ba Osombe ba Onana bose bameze neza ntago bitaye ku munaniro bafite urabizi ahantu baturutse ariko bari gukora neza kandi dufite n'umutoza mwiza ibintu bizagenda neza n'igikombe ni icyacu perezida yubahwe nimba perezida ari kudushakira amajigo cyangwa se abakinnyi bakomeye twebwe turabafana turabahuriga dukunda Rayon Sports umuvandimwe mubwire ngo iki mubwire ngo Rayon Sports uko yabimeze kose niyo wafata abana bo mu muhanda ukabambika ubururu n'umweru twajya mu kibuga tugahura n'igikona tukagicangiranye tukagishwanya gusa abuzane ubureyo burya buravukana ubureyo burya ni nk'ingabire abimana yahaye barabuvukana bakazana n'indimbura bameze neza nta kibazo umva ubungubu dufite n'umutoza mwiza simvuga ngo n'uyu buri wese uje mu kibuga apfa kuba yaje ari fresh agomba gukubita umupira akawugarura akawukubita hano ni piga tukakubita amakipe yose tukashwanyaguza nanjye ingoma ndi hafi n'ujye umbona nanjye ingoma ndi hafi imyitozo nabonyemo abana bita iraguha haji guturuka muri tsiro uriya mwana bakuye muri resitwari abanyamahanga aho ngaho babona nabo murabizi ko n'ubundi barashwanyaguza ngira ngo babonye match igitangira uburyo bacengaga batanga udupase twiza ni ukuvuga ngo njyewe iyi kipe ya Rayon Sports ubuyobozi buduhaye nubwo twitegura izindi ndimbura zikomeye cyane aho nakwita ibitwaro bya rutura
ukuvuga ngo bira bitwaro bya rutura nibiyamuka biteka bitaka imana mu kibuga turaburamo nk'abakinyi babiri bonyine baremereye babandi bazakubita kubyo n'abanyamahanga bazaje batega indege bakaza kutureba kureba Rayon Sports yourself.